Base a Mon. Yego. None se gahunda y'abafata amajwi ni gute ihagaze. Irahari yatangiye. Okay. Wo utunganye sound yawe neza gato. Jewe. Ariko burafazare. Bravo. Murakoze cyane. Domina, guida, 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 Now we see above.
sururi kabaho yo azamu nera si amase sera zahora misunda usomo na tose ukwimba miyawe ari myiza. Amen, amen. Hakika
Amen. Mani turukari umfatire telefone ko ndabona umuriro wawe igirana. Ufate gutya kugira ngo abakristo abakristo ba bambone. Abo bose barize kwizera kwabo
Imuhumure tuzoba mu bundi buzima utarugo gushakisha ndetse no kwiganyira. Uri yaravuze ngo nta kubabara nka no gusuhuza umutima. Ngo tumaranishe imyo barutubwirana. Ayo magambo. Mani himbaza. Nubona ko nzibagiye Yesu zanyi. Ata
Murakoze cyane fute yacu asante mane guhumugisha mwisho ariko ndagira ngo wende hari hakira kandi kamwe muri ya minota muri ya minota yawe ibyo kabisa ndimo kureba naguza guzikisha nitamona bwana wangu akini karibisha karibu hapa ndipo nyumbani kwako hapa ndipo makao yako hapa ndipo mahali kwako karibu Yesu atanipeleka kwenye kiti cha uhai upatani osha mwili wangu nitapewa mwili mpya na mimi nitaimba hosana hosana ndiye mubarikiwa nitaruka kama ndama milele hata milele naona mbingu zimefunguka na Yesu yu mkono wangu akinitazama kwa mkono kwa macho yenye huruma naona mbingu zimefunguka na Yesu yu mkono wangu akinitazama kwa mkono kwa macho yenye huruma achukua kitambaa atanivuta machozi akisema pole mwanangu Yesu kanikumbatia wewe kachukua kitambaa atanivuta machozi akisema pole mwanangu Yesu kanikumbatia wewe yatosha walivyokusombea yatosha walivyokupiga yatosha walivyokutukana karibu yatosha walivyokuzuru yatosha magonjwa yako we yatosha we yatosha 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 karibu umusikie
Amen. Murakoze cyane. Amen. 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 Murakoze cyane juti yacu Frank. Murakoze cyane Pastor. Icyifuzo cy'iteraniro ryose kwara uko twabana throughout. Ariko nyine kubera ko waje ukijya n'ahandi. Ariko nimba ari overnight iyo twebwe ntituza dutinda. Ubutaha tuzobana umwanya wose. Amen. Nukuri turabashimiye cyane. Icyo cyari icyifuzo cyo kuba ngo tubane wenda na nyuma y'ijambo usubire ucisheho bene ibyo bintu ni byiza cyane sabaririmbyi bose baza baririmba ari wenyine ngo bikunde naririmbana n'abandi bikunde ariko kuri uyu munsi twakuraritse ukatwemerera turagushimiye cyane ndumva tutari twakomeza nahereza pasiteri ya Moni niwe mwakunze gukominika akagushimira ndaza nanone kongera kumuha umwanya gatoya wo kwakira undi mushyitsi w'umuvugabutumwa dufite ariko reka banze agushimire niwe ushinzwe relation publique n'uzu uvugana n'abaririmbyi n'abavugabutumwa niwe muyobozi wacu hanyuma nje yambaye amahirwe gusa yo kuyobora iyi gahunda ariko nareka akubwire ikiri ku mutima we nk'umuntu mwagendanye muri uru rugendo rwose kugeza uyu munsi Imana yabishohoje. Pastor Amo, ijambo ni ryawe mbere y'uko Frank agenda. Urakoze cyane Pastor Foto. Imana iguhe umugisha. N'ibyishimo bikomeye nzi yuko nubwo ntariho ndeba mu mitima yabo turi kumwe muri uyu mwanya ariko mu buryo bw'umwuka ndafiringa ibitekerezo bafite tuje kubana nawe no gukomeza nk'uko umuyobozi yarabivuze ariko umurimo ni mugari si uyu wacu gusa naho ugiye ni umurimo w'Imana ariko kuba waduhaye uyu mwanya iby'agaciro mu izina ry'aba bose bari aha n'abariho bakurikira kuri YouTube tubihaye agaciro gakomeye cyane sandi cyane muri iki gihe abastare ariko nubashe uburyo ufata gahundo uri serious mu byo ukora. Murakoze cyane data kumpera imigisha itagabanyije kandi tuzakomezanya uyu murimo bazawusobanura tuzaganira bihagije ariko ndagushimiye bivuye ku mutima uri honnête urubaha isaha abantu benshi badakunze kugira rero ndagushimiye rwose mu izina ry'abaraha ariko cyane cyane Kristo waguhamagaye impano yaguhaye urayidusangije uraduhezagiye mu buryo budasanzwe benshi bariho barandika message aha bakwifuje gukomezanya ariko nizere yuko ubutaha tuzaguha umwanya uhagije ube wazanye undi muri kumwe mucurange kuryo ukora live tuzabana. Amen. Tuzabikora n'ukuri n'abamahire tuzagira igihe tuzaba turi kumwe turi kumwe hari ibyo kuri online yari Imana iguhe umugisha ukomeye ube free ubohoke ukomeze umurimo aho ugiye ibyo wakoze turabishimye rwose. Asante. Ubibye imbuto iyi ni umurimo wo gusengera uburayi hari imbuto yawe hari uruhare rwawe ushizemo kandi tukeneye gufatikanya isi yabaye umudugudu aho uwe hose usengera uburayi ubuzuke kugira ngo Imana ikore ku mitima yaba abanyaburayi cyangwa twese turi mu burayi. Asante mu cyambake Imana iguhe umugisha ibindi tuzakoze cyane. Asante. Asante. Arakoze cyane. Icyakubwiye ni icyacu twese. Ubu niwe muyobozi. Reka dusabe Pastor. Urakoze nawe Pastor kumushimira. Kandi warakoze kumudutumirira.
reka dusabe pasteur Gedeon Rugero na mubonye turi kumwe ushimi imana kuri gahunda zindi zose zigiye nazo gukurikira hanyuma tuzibagezeho Pastor Gedeon ni buri hafi uve muri mute usengere gahunda zose zigiye gukurikiraho. Pastor Gedeon Rugero ni buri hafi uve muri mute ushaka uje no kuri video twagusabye gusenga naherutse twari kumwe n'ubu ndamubona okay reka ubwo ndabona atinze twobwira abandi mwene data John Kinyoni ndamubona nawe ku murongo kandi turabana kenshi kandi turi kumwe muri byose niba witeguye wasengera programme zigiye gukurikiraho umwanya ni wawe John. Yes, murakoze cyane pastor. Thank you. Reka dusenge turagize imana izi gahunda zindi zigiye gukurikira cyane cyane n'ijambo ryayo tugiye kumva. Icyubahiro ni cyawe mana y'agakiza kacu usa nawe urarengeye byose uri hejuru y'amajuru ya icoma mwami amavi yose akagupfukamira indimi zose zikatura kuri umwami kuko ijambo ryawe ari ukuri. Mwami tugushimiye uyu mwanya mwiza tumaze nanone wo kuba imbere yawe tukuramya tuguhimbaza hamwe n'umukozi wawe Frank wasize atubereye umugisha nubwo atakomezanye natwe muri iyi gahunda ariko hagiye turamukuragije kugira ngo ukomeze kumukoresha mu mbaraga nyinshi amavuta yawe akomeze kuba ku buzima bwawe. Mwami turakuragiza programme ziri imbere turakuraritse mwami ngo bari wewe abari Pastor Peter cyangwa Pastor Kijana cyangwa n'undi wese ufata control iyi gahunda ahubwo ari wowe ufata control kuko mwami ibi byose ni kubwawe si twebwe ahubwo izina ryawe ari ryo rikomeza guhabwa icyubahiro. Turasabira n'umukozi wawe wateguye uyu munsi kugabura ijambo ryawe kugira ngo nawe ukomeze kumusiga amaze kutubera umugisha kenshi n'ubureke uyu mugoroba tubera umugisha ariko mwami turasenga ngo mu minsi mu mezi ari imbere aba bose duhurira hano ku murongo uzokomeza ubazana muri programme ubutaha tuzobe turi kumwe nabo dusangira bino bihugu mwami turimo by'Iburaya ubuzutse uyu mutwaro wadushizemo reka mwami umwuka wera komeze gukomeza no kudusobanurira no kumva uburemere bwabo cyane cyane muri iki gihe isi itagifite umurongo abayobozi b'isi batakimenya nabo kuyimetriza iki ni gihe cyawe cyo gukora mwana iki ni gihe cyo kugaragara kwawe iki ni gihe cyo kwereka isi ko ari wowe ufite control atari abakomeye cyangwa bita abakomeye ahubwo byose biri mu kiganza cyawe. Ya ibi twabitangiye ari bitoya ariko tuzi ko imbere hari umugambi ukomeye ufite si hano Iburaya gusa n'ahandi hose ku isi muri Amerika muri Afurika n'ahandi turasenga mwami ngo amahanga asubire abone gukomera kwawe asubire abone imbaraga zawe kuko uyu mugoroba mwami abari wuvugana n'imitima yacu kandi umwuka wawe akomeza kutuyobora mu bushake bwa icyubahiro cyose n'amashimwe yose bikugarukire mana y'agakiza kacu mu izina ry'umucunguzi n'umwami wacu Yesu Kristo amen. Amen. Arakoze cyane mwene data John mana iguhe umugisha rwose nanone twagiraga ngo niba umuvugabutumwa wacu Pastor Desire yahageze nawe ave muri mute je no kuri video atwireke
hanyuma tumwakire ndamubona urakaze neza mwene data iri ni ryateraniro Pastor Amoni Kijana yakubwiraga ry'abantu bo mu Buraya bafite umutwaro wo kubwiriza ubutumwa hirya no hino mu bihugu byabakiriye turaza kubibwira abantu kuburambuye hanyuma niwe udushakira bene data baziranye ndetse nabo bataziranye bafite ababazi babatangiye ubuhamya akaba dutumirira rero nanone ataraja kure twabanje kumuha akanya ngo agire icyo abwira Frank kuko iwe yaririmbye hanyuma ahita agenda mbere yuko tuguha umwanya reka tubanze dusabe nanone Pastor Amoni Kijana akwakire akubwire ko ari aha yagutumiriye kandi ko ari abangaba yashakaga kuza kuganira nabo umwanya ni uwawe Pastor mu kanya gato abivuze ntabwo ariko nta kundi ubwo umpaye umwanya no gushima ni ukugira ngo umushyitsi wawe yiyumve ko tutamudeviye yawe ni umukozi w'Imana Pastor Desire Imana iguha umugisha kuba waremeye invitation yacu uri mu bantu basizwe n'Imana bahamagawe n'Imana kwamamaza ubutumwa bwiza abantu benshi barakuzi nibaza aha singiye kukwintroduza nk'umuntu musha muri twe niba abandi bene so batuye muri ibihugu by'Uburayi bafite uwo mutwaro ico twagusabye no twagutumiriye n'ukugira ngo uze ugire imbuto biba muri twe kugira ngo tubashe kugera ku bene gihugu musanzu wawe muri uyu murimo urabitwemerera rero ndashima Imana yaguhamagaye mu gihe nk'iki ijambo ry'Imana nta limite rifite ribwirizwe mu buryo bwose bushoboka rero ku mwanya wawe watanze muri gahunda nyinshi ufite tubihaye agaciro gakomeye cyane kuba wemeye kubana natwe inzu ko bita babyoroshe ku magahunda menshi ariko Imana iguha umugisha ndizera ndashidikanya yuko hari ijuru ryateguye ku bwacu binyuze muri wewe tuguhaye ikaze rero karibu karibu muri Benesi murakoze cyane ndishimye amen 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 arakoze cyane Pastor Amoni Kijana kutwakirira abashitsi yatumiye reka mbere yuko duhereza umushitsi ijambo reka naje nakire abantu bose bandi mwese bakuru n'abatoya abapapa n'abamama abasore n'inkumi abasaza n'abakecuru abantu bose muteraniye kuri uyu murongo n'ukuri turabakiriye ngo n'Imana iri mu ijuru ibahe umugisha duhereye ku bantu bari mu bihugu binyuranye by'Uburayi turabakiriye cyane ngo mwiyumve cyane cyane ko uyu murimo ari uwanyu ubareba mbere na mbere icyakabiri turakira abantu bose bagize inyota ubu isi yaregeranye Amoni yabivuze ngo isi yabaye nk'umudugudu dore ko turakoresha abantu bari mu Rwanda ubwo hari n'abandi boba bari kuri uyu murongo n'abandi bari kuri YouTube bari hirya no hino ku isi ubu niko isi imeze ubwo igenda itera imbere muri tekinoloji natwe abana b'Imana tugomba gusigara rero turabakiriye mwese hirya hino aho muri tiriwe ndondora ibihugu muturukamo ni byinshi sinabibara ngo mbishobore ndetse ngiye no kubivuga mu mazina hari ibyo nasiga wenda ukibwira ko wewe ndakwishimiye ariko ku giti cyawe aho uri aho dukurikira uturuka turakwakiriye kandi turakwishimiye gusa mu ijambo rigufi mbere yuko mbabarire na ngiye mbere yuko ngiye kubabwira intego y'iriteraniro ndabanza kubaza niba hariho umuntu utumva ururimi turimo dukoresha
kugira ngo tumushakire umu interprete cyangwa umusemuzi. We are asking if among the congregation on the online there is someone who doesn't understand the Kinyarwanda language we are using. Please tell us so that we may look an interpreter for you. If there is anyone, maybe our sister from Germany, maybe the pastor Chris also, pastor, also pastor from Germany, and whosoever, if you are on this line and you don't use this language we are using, please tell us so that we get for you an interpreter. S'il y a quelqu'un qui est parmi nous et qui ne comprend pas la langue que nous sommes en train d'utiliser, c'est la langue Kinyarwanda, qui communique facilement avec le Burundais, même les Congolais et le Rwandais. S'il y a quelqu'un qui ne vient pas de la région du Grand Lac, vous pouvez aussi nous le dire pour qu'on puisse vous trouver un interprète pour que tu ne rates pas ce qu'on doit avoir ici. Si tu es là, tu peux lever la main. On va trouver un interprète de votre part. Ngirango nta ubonetse. Yeah. Ubwo bene data kwakundaga guterana bavuga icyongereza. Ubwo wenda ndi bakunze kuboneka ariko wenda sinzi impamvu. Ubwo nyine na bantu bagenda cyane wenda baba bari n'ahandi cyangwa batarashoboye communication itarashoboye kumva kugenda neza takundi reka bahari ibigaragara nuko bariho bose bumva runo rurimi rero kandi uru rurimi rurumvikana mu baturuka i Burundi mu baturuka i Congo no mu baturuka mu Rwanda rero reka twakire mbere yuko twakira umukozi w'Imana sore nkuko nari mbivuze reka tumaze tubamenyeshe iri teraniro impamvu yayo aba bantu bateraniye kuri uyu murongo bitwa ngo building communities of hope na abantu bashaka kugarura ibyiringiro mu miryango cyangwa mu bandi dukunze kwifashisha ijambo riri mu Baroma ibice 10 umurongo wa 14 harya havuze ngo siniriwe nsoma ngo bamwambaza bate bataramwizera kandi bamwizera bate bataramwumva kandi bamwumva bate ntawababwirije ubwo rero twasanze dufite inshingano dufite devoir yo kubwiriza tukaba umugisha turashaka kubera ibihugu byatwakiriye umugisha hari icyo wenda batumariye hari n'icyo natwe tugomba kubamara nimba wenda hari ibyo batumariye mu mubiri cyo naringiye kuvuga natwe tugira icyo tubamarira mu mwuka murabyibuka Yosef ari mu Giputa yahagiye ndetse ari umuntu uciriritse waguzwe bubata umucakara ariko yaje kuba uwingira kamaro cyane hanyuma natwe turifuza ko twabera umugisha ibihugu byatwakiriye ntitubabera umutwaro gusa ahubwo tukababera umugisha cyane mu buryo bw'umwuka wakwibaza ati none iriteraniro ni iry'abandi ni iry'abakristo b'ingeri zose ni ukuvuga abapastori abaririmbyi abanyamasengesho abinginzi abavugabutumwa abanyamasengesho n'abinginzi mba batandukanye sinzi ngira ngo nicyo kimwe abo bose nibo baba bari kuri uyu murongo kandi nzi turi ikanisa runaka turi abantu bahuje umutwaro wo kugira ngo twamamaze ubutumwa bwiza kakurya ijambo ry'Imana bitubwira muri Matayo ibice 28 umurongo wa 18 kugeza ku wa 20 harya havuga ngo nahawe ubutware mu ijuru no mu isi
none namwe ni mugende mu mahanga yose muhindura bare mu bose kuba abigishwa banje abemera mu babatisa hanyu mubigishe kwitondera ibyo nababwiye wose iyo niyo ntego yacu icyo nicyo dushaka kugeraho rero muri uyu mwaka nako muri aya mezi abiri ari imbere kwa gatandatu no kwa karindwi twihaye intego noneho yo kuva online tugatangira kugenda live muri bibizo n'imvugo nazo zimenyerewe zizwi noneho tugiye kuva online gusa ngo umwavuga ari mu Bwongereza undi yikirize ari muri Sweden Denmark mu Buholandi mu Bubiligi turashaka none kuza duhura physically tukagera ahantu tukavuga turebana corona yararangiye ibintu bimeze bien none rero dufite ibiterane bibiri bikurikirana twateguye uyu mwaka wose mu mezi abiri muri uku kwa gatandatu itariki eshatu kugeza kuri eshanu cyangwa abandi bavuga zitatu kugeza kuri zitanu kwa gatandatu tuzaba turi muri Denmark mu mugi wa Aalborg wose abafite umwanya bakaba bafite tike ni karibu tuzahurire mu mugi wa Aalborg Denmark mu mugi wa kabiri wa Denmark havuye Copenhagen muzaze tuwahurire dushime imana hari itorero rizatwakira rya bene wacu ndetse n'abene gihugu bose bari hamwe mushiki wacu Christina araha ni uzatwakira kandi muzaba mwisanga rwose kumusanga hari igiterane cya kabiri kiri mu kwa karindwi mu mpera zako ku itariki 31 mu gihugu cy'Ubwongereza muri England mu mugi witwa ngo ni Primacy iyo Primacy hitwa Primacy Central Park hari izaba ari seminari muri Denmark ariko tuzakora na marshe naho muri Primacy izaba ari giterane cyo hanze bita open air kizaba kiyobowe n'umukozi w'Imana ntiyabonese uyu munsi kubera gahunda nyinshi ariko yamenyesheje witwa Ndavuka Oze ubwo rero mutegura amatike mushaka umwanya kandi kuja mu Bwongereza izo murabizi bisabaho visa mu usanga muje formulaire mu bisabe hanyuma ku itariki 31 tuzabe turi mu Bwongereza mu mugi wa Primacy hari yabita ngo ni Central Park na handu hanini cyane hazaba hari abantu benshi muzaze tubwire Abongereza ubutumwa bwiza abantu b'ingeri zose iyo niyo ndego yacu aba bantu bose murebe bahuriye kuri uyu murongo intego yabo ni ukuvuga ubutumwa kugira ngo babere umugisha ibihugu byabakiriye hirya hino haba mu Bufaransa mu Bwongereza mu Budage hano mu Buholandi mu Bubiligi henshi twagiye tuhababwira hanyuma umuntu wese wumva n'abafite uwo mutwaro ni karibu abantu benshi bazashaka kugira reticence ngo ni ibintu by'abapasiteri ubu none se ko amona ari umupasitori tukaba tureba hariya je devoir un pastori na pita oya dorna joni nabandi benshi na bakristino mamba bwirukwakira nabandi benshi nabantu dusangiye umutwaro bamwe nabavuga butumwa abandi nabaririmbyi abandi nabanyamasengesho abandi nabasponsor ba sponsoring ibikorwa by'Imana kugira ngo ubutumwa bwiza bugere ku bantu bose rero naho hakubwo ngo tuba dufite impamvu zibiri gusenga no kwakira ijambo ry'Imana ridukomeza ridutera imbaraga ukakubwa muri ibyo byavuze ngo murugi umusimu batera imbaraga munwe no kumazi y'ubugingo nuwo niwo murongo wacu niyo gahunda turimo kandi gahunda y'uyu mwaka nkuko twayipanze niyo ngiyo tubabwiye Imana ibagirire neza kandi Imana ibafashe muvandimwe Desire
uyu niwe wa murongo bakurarikiye aha niwe wahandi bamaze kwakirira pastor wagutumiye rero turaha twese duteza amatwi ngo tumve ikimana yagushize ku mutima kugira ngo utubwire amakuru inkuru nziza inkuru ya Yesu Kristo umwanya nuwawe rwose ubohoke hano dukoresha umwanya nguko ubu umva nyine nibyo ubu ndabona ku isaha mfite ari saa ine zibura ndavuga zaha iwanyu wokoresha isaha yuzuye cyangwa iminota mirongo itanu cya ari kubohoke kuva ubu nyine kugeza ku isaha ni umwanya wawe abari aha bose ni abantu bakuru bafite inyota yo kumva ijambo ry'Imana ribakomeza kugira ngo bahaguruke nabo baje gukora nk'ibyo ugiye gukora babikore hano Imana yatutumye karibu sana na Mungu akubariki amen amen Yesu ashimwe cyane nishimiye amen kubana namwe muri aya materaniro cyane cyane ku bantu duhuje umutwaro wo kubwiriza ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo Imana ibahe umugisha mbahaye ikaze mu mwanya wo kumva ijambo ry'Imana ku bo tubanye bwa mbere nitwa Desire ndi mwene so muri Kristo Yesu nkunda Imana kandi ngakunda n'abantu bayo ndashimira mushumba yantumiye arabakunda kuruta uko mubizi kije inshuro yanyibukije ukuntu yandaritse bigaragaza urukundo abakunda mwese icyo mwamwitura namwe no kumukunda kuko namwe arabakunda hanyuma intego iri mu Baroma igice cya mbere murongo wa 16 na 17 haravuga uri hafi ya dusomera umuntu ufite bibiliya y'ikinyarwanda hafi ya dusomera Abaroma igice cya mbere murongo wa 16 na 17 Reka dusome erega ubutumwa bwiza ntibunkoze isoni kuko ari imbaraga y'Imana ihesha uwizera wese gukizwa uhereye ku Muyuda ukageza ku Mugiriki kuko muri bwo ari namo gukiranuka kuva ku Mana guhishurirwa guheshwa no kwizera kugakomezwa nako nk'uko byanditswe ngo ukiranuka azabeshwaho no kwizera amen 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 Imana ikomugisha ndagerageza kuvuga amagambo make muri menshi twasomyemwe hano aya magambo yanditswe n'umuntu nemera kandi nubaha yitwa Paulo ibyo yandika yarabizi na ari gihe nyene umuntu avuga ibintu kubera ko wenda yabyize ariko bitari bwo buzima bwe ariko Paulo ibyo yavuga yarabizi neza kuko yabihishuriwe n'Imana nyuma yuko umuco umutunguye akikubita hasi Ananiya akamusengera yamaze imyaka irenga itatu mu butayu bwa Araba asenga ku manywa na nijoro hanyuma yaje kwandika aravuga ngo icyo nahawe n'umwami kumenya nico nababwiye nanjye ntabwo ari byo yize muri teolojiya nubwo ari dogiteri ahubwo ni ibyo yahawe n'umwami kumenya umuntu rero nakubwira ko abizi ugiye wemera nyine ko abizi kandi murabizi ko nta muntu yahawe impano yo kumenya ibintu byose impamvu tujya muri salon do coiffure umukwafera akakogosha nuko ari ibyo azi nawe ufite ibinduzi Paulo rero ibyo atubwira wo barabizi arabizi neza hanyuma kandi ni nabwo buzima yabagaho yari mu missionnaire yari umuvuga butumwa arandika aravuga ngo erega ubutumwa bwiza ntibunkoze isoni kuko ari imbaraga y'Imana ihesha uwizera gukizwa uhereye ku Muyuda kugera ku Mugiriki reka dufatemo amagambo makeya ubutumwa bwiza ni iki hano ndabizi ko abenshi dukurikirana YouTube dukurikira abigisha batandukanye ndabizi neza ko abantu benshi ibyo bigisha si ubutumwa bwiza ahubwo n'amarangamutima indirimbo nyinshi ziririmbwa ntabwo ari gospel ni ibikomere abantu badusangiza
Bibiliya yavuze ngo ubutumwa bwiza. Muri Isirayeli iyo bavuga ngo ikintu ni inkuru nziza, habaga habaye ibintu byinshi, reka mvugemo bikeye. Iyo babaga babyaye umuhungu yari inkuru nziza. Iyo habaga himye umwami yari inkuru nziza. Iyo babaga batsinze urugamba yari inkuru nziza. Iyo umuimbata yabaga yabatuwe yari inkuru nziza. Iyo bahingaga bakeza yari inkuru nziza. Nakomeza nkavuga inkuru nziza nyinshi kuri bo. Ibyo nibyo bitaga inkuru nziza. Hanyuma twebwe twakira inkuru nziza iruta izindi, twakira Kristo umwami n'umukiza. Twabonye inkuru nziza y'ukuri, twakiriye agakiza gatangwa na Yesu. Nagira ngo tubanze twibaze, ese ibyo abantu batunze muri bo ni ubutumwa bwiza koko? Cyangwa se ibyo abantu bigisha ni ubutumwa bwiza? Ubutumwa bwiza ntibushobora gukiza umuntu nawe utaragukijije. Ubanza kugukiza hanyuma ukajya gukiza abandi. Iyo tuvuze ubutumwa bwiza, ni ubutumwa agakiza gakiza ibintu bine: gakiza ibyaha, gakiza indwara, gakiza ibikomere, kagakiza n'imivumo. Byitwa ubutumwa bwiza bwuzuye iyo bufite icyo bukoze mu mwuka, mu bugingo n'umubiri. Abantu batubwirije ubutumwa bwiza mu karere k'ibiyaga bigari, muzababwire bagaruke, bashobora kuba barihutaga. Batubwiye gukizwa ko gutsindishirizwa gusa, bariruka bashinga insengero mu bihugu, ariko ntibatubwira gukizwa agakiza ko kadufasha guhinduka mu mwuka, mu bugingo no mu mubiri. Mwibuke ko ihema ryari rigizwe n'ibice bitatu: hanze, ahera na hera cyane. Yes. Hanze umuryango wari munini, wari ufite metero 12. Niho habaga igicaniro, bakazana ibitambo, umuntu akababarigwa agasubirayo. Ahera habaga abatambyi n'abarewi babigize umwuga, niko umuryango wagabanukaga. Umuntu yagera ahera cyane, umuryango usigaye ari uwinjirwamo n'umuntu umwe gusa. Umutambyi yinjiraga rimwe mu mwaka kandi akabanza gutamba, kwitambira igitambo cye ubwe, agatambira Abisirayeli. Mwibuke kwaho niho havaga inkuru nziza, cyangwa se havaga amategeko Abisirayeli bazagenderaho umwaka wose, niho Imana yavugiraga. Dufite abantu rero bagarukiye aho ihene zigarukira n'aho inka zigarukira, muri mbabarira, ku gicaniro cyo hanze, mu rugo rwo hanze. Ntibagera ahera ngo bahinduke ku ngeso basite na Yesu. Hanyuma bagera ahera cyane, bandikwe. Bibiliya yavuga mu Baheburayo ngo mwegere intebe y'ubuntu, muzabone gutabagwa mu gihe gikurikiraho. Dukwiye agakiza kaba kuzuye iyo karenze igice cy'umwuka, kakarenga igice cy'ubugingo, kakagera mu mubiri. Nibwo agakiza kaba kuzuye. Iyo umuntu akijijwe agakiza ko gutsindishirizwa, aba yakiriye inkuru nziza ituzuye. Abantu benshi bakiriye Kristo nk'umukiza kuko baje baremerewe n'ibyaha, ariko ntibamwakira nk'umwami w'ubuzima bwabo. Iyo tuvuze kuba umwami, Yesu akwiye kuba umwami w'amarangamutima yawe, ubwo ndiho ndavuga icyo inkuru nziza ikwiye gukora mu buzima bwawe. Yesu akwiye kuba umwami w'uburyo ukontorora umujinya wawe. Yesu akwiye kuba umwami w'amafaranga yawe. Yesu akwiye kuba umwami w'imitekerereze yo mu mutwe. Yesu akwiye kuba umwami w'ejo hazaza. Yesu akwiye kuba umwami w'uburyo uhitamo inshuti. Yesu akwiye kuba umwami wa sex yawe n'uburyo uyikoresha. Yesu akwiye kuba umwami w'ukuramya kwawe no gukorera Imana kwawe. Yesu akwiye kuba umwami wa buri gace kose kakugize. Aho hantu rero tutaretse ngo inkuru nziza igere cyangwa se yinjire, niho hadutera ibibazo mu rugendo rw'agakiza. Sinzi niba murabona ko abo bagenzi bacu mutuyemo, ndavuga abazungu, uziko bari inyangamugayo kuruta abitwa abakristo. N'abantu bagerageza kuba inyangamugayo, ibyo umubwiye aba yumva biri ukuri. Ariko dufite abapasiteri babesha, dufite abantu bangana, dufite abantu bapfa intebe, dufite abantu bananiwe kumvikana kubera impamvu runaka. Ukibaza ni gute tuzahindura uburayi tugahindura abantu baturusha ubunyangamugayo? Ni gute tuzahindura abantu baturusha gukiranuka badakijijwe? Nagira ngo mbabwire ko dukwiye kubanza, mbere y'uko duhindura uburayi, dukwiye kubanza guhinduka twebwe ubwacu. Yesu baramubajije ngo umurimo w'Imana ni iki? Aravuga ngo umurimo w'Imana
n'ukwizera uw'Imana yatumye ari we Yesu Kristo. Nakijwe mfite imyaka 10, imyaka 13 bantangaho kimwe mu 10 bitangira kubana n'abamisiyoneri n'ubu sindasubira mu rugo ndacakora umurimo w'Imana. Ariko ngewe ico nita umurimo w'Imana si ico nakoze, ahubwo ni ico Imana ikoze mu mutima wanjye. Imana impeje intambwe yo guhinduka ku ngeso imwe muzingora, ndavuga wow, ibi bizanyinjiza mu bwami bw'Imana. Kuko hahigwa abantu bapfa bakwira mu mwami, imirimo izazi baherekeje. Hazabanza Desire mu mazina ye, Imana nimwemera ibyo yakoze mu gipasera azabihemberwa nyuma. Hari igihe dufata umurimo w'Imana tukawurutisha agakiza, tukawurutisha n'ingo zacu n'ibindi byose, ukajya wumva ufite izina rikomeye, ukora ibintu bikomeye. Mvuga butumwa murabizi ko abanza kwivuga iminota nka 20 akagaragaza ibitangaza yakoze. No, ikintu gikenewe nico Yesu akora muri wowe. Hanyuma ico yakoze muri wowe nico uzasangiza uburayi na Amerika n'ahandi. Icyo yakoze muri wewe nico uzahinduza abandi, kuko gifite ico caguhinduyeho. Buriya reka mbabwize ukuri, ibyo turirimba n'ibyo twigisha sibyo bihindura abantu, ni umwuka ubiherekeje. Yes. Biblia yatubwiye ngo erega ubutumwa bwiza ntibunkoze isoni, ni imbaraga ihesha uwizera wese gukizwa, uhereye ku Muyuda kugera ku Mugiriki. Rero dukwiye kubanza kwibaza ngo ibyo twumva ni ubutumwa bwiza koko? Ubutumwa bwiza bwuzuye ni inkuru nziza nk'uko yavugwa mu Bisirayeli. Hanyuma nitumara kumenya kumvikana tugasanga ibyo twakira ari inkuru nziza, hakurikiyeho nagira ngo mbabwire ikintu nange navuga kuko ari cyiza. Inkuru nziza ntiteye isoni. Yes. Ntabwo iteye isoni. Abagiriki iyo bavuze ngo ni umugabo wo guhamya, cyangwa se Yesu yavuze ngo muzabagabo kumpamya, baba bavuze ibintu bitatu. Baba bavuze kuri temwe wo kirere wabihagazeho ubizi neza. Hanyuma icya kabiri, ubayeho ubwo buzima. Icya gatatu, ko wakwemera kubipfira. Inkuru ya Yesu, ubutumwa bwiza, ugomba kuba uri temwe wo kirere. Niba uvuga ko Yesu akizira ryo gusamba ntacyo kigira koko, iyo nyota Yesu yayimazemo. Niba uvuga ko Yesu akizi inyota y'inzoga ntago ukizirarikira. Niba uvuga ko Yesu ababarira, wakiriye kubabarirwa hanyuma ubasha kubabarira abandi. Niba uvuga ko gusenga ari byiza koko, uri umunyamasengero, ukwiye kuba ari uri temwe wo kirere, bifite icyo byakoze muri wewe, hanyuma kandi bikaba ari bwo buzima ubayeho. Amen. Yesu yaravuze ngo mugire ingeso nziza mu banyamahanga, ngo nubwo babavuga nabi babasebya, ngo nibabona imirimo yanyu myiza bazahimbaza Data wo mu ijuru. Amen. Bidusaba kuvuga amagambo menshi, bidusaba kubaho ubwo buzima bw'ubutumwa bwiza, tugasa n'ubutumwa bwiza, hanyuma tukaba turi abantu biteguye no kubipfira bibaye ngombwa. Nahoze ntekereza ukuntu yusomye Abaheburayo 11 ukareba ukuntu bajugunyiwe intare, batwikishijwe umuriro, impfu bapfuye. Naribajije ni izihe mbaraga zishoboza umuntu kwemera urupfu ruteye isoni kuriya? Sanga hepfo bavuga ngo urukundo bakunda umwami nibwo rwatumye bihanganira ibyo baciyemo. Dukundisha Imana umutima wose n'imbaraga n'ubwenge bwacu, bizatworohera guhindura abandi kuko bazaba babona ko tubaho ubwo buzima. Ubutumwa bwiza ntibunkoze isoni. Muri iki gihe abantu tekinike barakazi ka tekinike nibyo seki bisebwira ngo wajya aryama. Halo. Wakomeza wakomeza. Yego. Iyo bavuze ngo ubutumwa bwiza ntibunkoze isoni n'imbaraga y'Imana, hari abantu guhamya Kristo bitabatera isoni. Kandi Yesu yaravuze ngo bizatera isoni kumpamiriza imbere y'abantu, nanjye bizazintera kumuhamiriza imbere Data n'abamarayika. Reka mbabwize ukuri, umunsi twavuye mu isi hazaba igitaramo cy'imihigo kizamara nk'imyaka 3 n'igice. Yesu ngo azatumurika avuga ngo aba nibo bihangananye nanjye bagumana nanjye mu byo nageragejwe byose, none Data baha ubwami barabikwiriye.
abantu bitwara neza bakihanganira ibyo bacamwe n'ibigeragezo data ntibizamutera isoni na kubakira azavuga ngo aba nibo bakwiriye ubwami bw'Imana dukwiye kuba Paulo yaravuze ngo impamvu duhirimbana ngo tukagoka nuko twiringiye Imana nuko yarazi Imana akorera ku kiguzi cyose byamusaba hanyuma rero ubutumwa bwiza ishaka ibintu bikoze soni icya gatatu ni imbaraga nuko ubutumwa bwiza ni imbaraga ndibuka ubutumwa bwiza bugira iwacu abantu barabandwa bagaterekera ku manywa ariko ubutumwa bwiza buhageze imbaraga z'ubutumwa bwiza zabujije abantu kubandwa batakijijwe zabujije abantu kunywa inzoga batari uko bakiriye Yesu ubutumwa bwiza ni imbaraga njyewe ndibuka nakijwe muri 86:7 twajyaga turirimba mu rusengero ahantu hose hari umudayimoni agataka akavuza induru nta mwigisha arigisha nabonye imbaraga z'ubutumwa bwiza zikubita hasi abantu bari mu kibuga cy'urusengero gusa kuko bageze ku butaka burimo imbaraga z'Imana ubutumwa bwiza ni imbaraga haleluya amen ubutumwa bwiza ni imbaraga zihesha uwizera wese gukizwa ariko muzi ikintu cyabaye kuri ubu iyo umuntu avuze nko mu ndimi ku cumweru mu iteraniro tumureba nkaho wagira ngo wakoze igitangaza tumureba nkaho wagira ngo wakoze ikosa kubera iki imbaraga zigenda zidushirana Daniyeli hanura yaravuze ngo imbaraga z'abera zizamenagugwa nyamara bazi Imana yabo bazakomera bakora iby'ubutwari tugeze mu gihe imbaraga z'abera ziri kumenagugwa tugeze mu gihe imbaraga zacu zigenda zimanagugwa ariko abazi Imana yabo bazakomera bagumye bakora iby'ubutwari ubutumwa bwiza ntibunkoze isoni kuko ari imbaraga Yesu rero yaravuze ngo muzahabwa imbaraga umwuka wera nabamanukira muzaba abagabo bo kumpama kubera iki yababwiye kubanza gutegereza imbaraga wabuze impamvu yababwiye gutegereza imbaraga hari impamvu nk'ebyiri zikomeye impamvu ya mbere nuko yarazi ko kwinjiza kristianisme muri judaisme yasaba imbaraga zikubye kabiri abayuda abatuye muri Israel ni 8,000,000 abatuye ku isi hose bose hamwe ni 14,000,000 abakristo ntibarenze 500 kandi nabo baratotezwa kandi Yesu Israel itunzwe n'ubukerarugendo bushingiye kuri Yesu isi yose ihurura ije kureba ibyo Yesu yakoze ariko abatunze batamwemera kubera iki banze kwakira izo mbaraga nyene zihindura umuntu agakizwa ndagira ngo mbabwire ko ubutumwa bwiza ni imbaraga ntabwo kwinjiza kristianisme muri judaisme byasaba imbaraga zikubye kabiri Yesu yari azi ko batapfa kwemera nawe nyine ntibamwemeye none se wagira ngo kwinjiza ubukristo muri abo batinganyi babyemera ku mugaragaro mutekereza ko bisaba imbaraga zingana gute mutekereza ko kwinjiza ubukristo ibihugu mutuyemo n'ibihabera murabibona ugira ngo kuhinjiza ubukristo bisaba imbaraga zingana gute Veneda dukwiye kubanza gusubira inyuma ho gato tukambara imbaraga z'ubumana kugira ngo tubashe gusenya ibihome bimeze nka Yeriko byubatse neza mu buryo bwizewe dukwiye kwambara imbaraga zasenya Yeriko zatsinda Sihori na Ogi dukwiye kwambara imbaraga zabasha gutsinda ubuyobe nk'ubwa Yezebeli dukwiye kwambara imbaraga zabasha guca mu misozi no mu mataba twinjira ibwami dukwiye kwambara imbaraga ubutumwa bwiza ntibunkoze isoni kuko ari imbaraga ica kabiri cyatumye ababwira ngo muzaba abagabo bo kumpamya nuko yari azi ko impfu bazapfa zari zikeneye imbaraga zikubye kabiri umunsi umwe bigeze kumfatira mu Buhindi bantwara kumfungira ahantu habi ntegereje ko banyica hanyuma kubw'amahirwe Leta y'u Rwanda irangarura gusa naribajije ubu dufite abakristo benshi bakwemera kubirenganira bapfira ubutumwa bwiza wapi iyo ndebye ibintu dupfa abapasiri babiri bananirwa guhuza kwicara ku ntebe ngo bayikwigweho dupfa ibintu bitari ngombwa amazina icubahiro
ako nyene nibaza ko ari uko twabuze ico dukora kuko umunsi twahuriye Somalia umunsi twahuriye Sudan umunsi twahuriye muri Arabia Saudite aha abakristo babica ntabwo tuzabazanya amazina y'amadini network agerageze gukomera kuko ntidufite ico dukora dukwiye kwambara imbaraga za kwinjira muri imitwe y'iterabwoba yabaye nabi kwisi dukwiye kwambara imbaraga zazana impinduka mu isi uyu munsi dukwiye kwambara imbaraga bivuga ngo ubutumwa bwiza ntibwo nkozi soni ni imbaraga iheje uwizera wese gukizwa dukwiye kwambara imbaraga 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 zishobora gukora ibyo hanyuma Yesu yavuze ijambo ryavuze ko ari guhera ku Muyuda kugera ku Mugiriki twibuke ko Yesu yavuze ngo tuzahera i Yerusalemu i Yudaya i Samaria no ku mpera y'isi twibuke ko Yerusalemu nahakwegereye i Yudaya naho ni hafi aho noneho njye nibaza niba twarananiwe niba gutunganya iby'i Yerusalemu buri Yudaya tuzagerayo ryari hanyuma aho biroroshe ahubwo i Samaria muri buki kibazo abasamariya n'abayuda bari bafitanye badashobora no gusuhuzanya badashobora guhana amazi none se niba twarananiwe gutunganya ibyo hafa hano i Yerusalemu umunsi Imana yagucishije ku mwanzi wawe umunsi Imana yagucishije ahantu bigusaba kubabarira utagusabye imbabazi abenshi muri mwe hano bavuka imurenge iyo urebye ibiri kubera imurenge ntekereza ko bisaba imbabazi nyinshi bisaba kuba ufite umutima nk'uwa Yesu iyo urebye ibibera mu karere k'ibiyaga bigari bisaba kuba ufite umutima wagutse wakwigwamo abandi uzi guhura n'ikintu kidakwigwa mu marangamutima bikagusaba guca i Samaria ukababarira utagusabye imbabazi yes aho hantu bisaba ngo ube wambaye imbaraga ndibuka mushiki wanjye muri 93 ngira ngo bamufashe ku ngufu turi Burundi cyo giye kwica umuntu byari bimeze nko kuzimya buji muri 93 Burundi umuhungu amufatira kuvoma amutera inda amubwira ngo nubivuga nzakwica hanyuma umwana arabibana tubona akana gahinduka tukohereza kwa muganga ku birometero 42 agezeyo muganga asanga aratwite hanyuma mubwira nyene niyo nkuru yose uko yagenze nabaga mu mujyi wa Bujumbura aho navukiye hari mu Kayanza hanyuma mbyumvise ndasara nibagirwa ko ndumvuga butumwa kuko yari umukobwa umwe mu bahungu barindwi numvaga narapanze ukuntu nzamwigisha amwibagiza ko yavutse ari umukobwa umwe hanyuma bihita bipfa ubusa byose nagira ngo mbabwire ko nahamagaye polisi kugira ngo bajye kumfatira uwo muhungu bamufunge polisi ndayibura kubita telefone hasi ndakaye ijwi rirambaza ngo kurakaye nyenda ndarisubiza ngo ntarakara mushika wange ntibamuteye inda ijwi rirambwira ngo kumaze imyaka wigisha abantu kubabarira babiciye wewe ntibamwishe bikunaniye kubabarira wikoreza abandi imitwaro utakozaho intoki n'ababeshi nahise numva ntakijijwe ndibaza harya uzi ukuntu kubivuga byoroha ibi bintu kubyigisha biraryoha ariko umunsi Imana yagusabye kubikora ikagucisha i Samaria izamenya niba wambaye imbaraga cyangwa utazambaye dukwiye kwambara imbaraga zahera ku Muyuda zikagera ku Mugiriki dukwiye kwambara imbaraga tugahinduka ibihamya imbabazi tugahinduka ibihamya by'ibyo tuvuga ukavuga ati imbabazi mvuga hari ahantu naciye hanyuma ndapfa ndazuka ibyo mbabwira no kuzuka kwanjye muzahabwa imbaraga umwuka wera n'abamanukira muzaba abagabo bo kumpama biriya tubwiye ngo ubutumwa bwiza ntibunkoze isoni ni imbaraga zihesha uwizera wese gukizwa ubu muri iki gihe ntibidusaba kuvuga amagambo menshi bidusaba ko tuba twarubatse imbaraga zifite icyo zahinduye muri wewe hanyuma zigakomeza no guhindura abantu
guhera ku Muyuda kugera ku Mugiriki. Misiyo irasobanutse. Ni ukuva Yerusalemu kugera ku mpera y'isi. Ibyo ngiye kubabwira muzabirebe kuri Joshua Project. Muzarebe isi ituwe n'amoko ibihumbi 16, hafi 17. Abantu bamaze kumva izina rya Yesu mu matwi yabo ni 900. Turacyafite 6,900 hafi 7 batarumva ko Yesu akiza, nta n'umupadiri arabageraho, baracatamba ibitambo by'abantu, baracasenga imana za gakondo. Nyamara hani wacu dufite amatora arengeje imyaka 100, tubatse ubwami bukomeye, ariko ntidufite umutima wo kujya kujyana ubutumwa bwiza. Murabizi ko Kongo, u Burundi n'u Rwanda byabwirijwe n'abamisiyoneri bemeye guheba amagara yabo, imva zabo muzaho ziri, ariko twebwe ntitwiteguye gutanga ikiguzi na gito ngo ubutumwa bwiza buvugwe. Ni uguhera ku Muyuda kugera ku Mugiriki. Njye nibaza hari ibihugu tujya tujyamo mu bamisiyoneri ukabwiriza Yesu ugahita bakubaza ngo Yesu uvuga ngo ni ubwoko bushasha bw'inka bwaje. Harano twabwirije mu majyepfo y'Ubuhindi baratubwira ngo Yesu muvuga ngo ni umutegetsi mushasha agiye kwiyamamariza kuyobora Ubuhindi. Batarumva na rimwe mu matwi yabo iryo zina kuva babaho. Mu gihe twebwe turengeje imyaka irenga 100 twubaka imbaraga zacu, twubaka ubwami bwacu, tugaragaza ko dukomeye, tubigaragarishije ibisengero biteye ubwoba n'imodoka abashumba bagendamwo n'umushahara bahembwa. Mwari muzi ko muri Iraq ubu niho hari itoro rikura ku rutande hano hose ku isi, kandi nta rusengero bafite. Umuntu abwiriza undi, undi akabwiriza undi, undi akabwiriza undi, umuryango ugakizwa bigakomerezaho. Niho hari itoro rikura ku rutande hano hose. Ubutumwa bwiza ni imbaraga zidatangikwa, zitangirwa na system, zitangirwa n'ikintu na kimwe, nta myumvire, nta ubutumwa bwiza n'imbaraga zidatangirwa. Imana ishimwe ko yatugize abahetsi bisandugu y'Imana, ikatugira abahetsi ubutumwa bwiza. Kuba Imana yarakwizeye, mwari muzi ko buri rugingo rwose rw'umubiri dufite amasezerano, ibirenge byuzanye inkuru nziza ku misozi. Iyo umuntu afite imbaraga z'ubumana n'ibirenge bye bikandagiye ahantu gusa bizana impinduka nziza. Ibiganza bibiri avuga ngo muzarambika ibiganza ku bagwayi bakire, muzirukana abadayimoni, muzafata inzoka, muzanywa ikintu cica n'icyo kizabatwara na hato. Dukwiye kumenya ko ku matwi yacu akwiye kuba ugutwi kumva Imana. Dukwiye kuba dufite amaso atareba nk'ibyo abantu bareba. Muribuka igihe cyo kwa Elisa i Samaria abantu bajya abandi, yarababwiye ngo ejo ku irembo ry'i Samaria ifu izabigugwa shekeli. Dushobora kureba imbaraga za firimaso, ubutinganyi n'ibindi byose bihari tukagira ubwoba. Nyamara nubwo bimeze gutyo, nubwo ibintu biteye ubwoba, ejo ku irembo ry'i Samaria ubyutse bushobora gutangira. Nta nubwo ubyutse butangira ku bantu benshi, butangira kubamenya imbaraga z'ubumana. Waruzi ko bihereye kuri wewe Imana ishobora gukorana ibintu bikomeye. Ibyo bitangira ku muntu yamenye, uhereye ku Muyuda kugera ku Mugiriki. Nagira ngo nsoreze aha, ntabwo nshaka gufata umwanya munini. Nagira ngo mbabwire ko ubutumwa bwiza budakoze isoni, ahubwo ari imbaraga zihesha uwizera wese gukizwa. Dukwiye gusaba Imana ikatumanura izo mbaraga, kandi biravuga ngo mwihane muhindukire, ibihe byiza bibona uko biza. Izo mbaraga Imana irazitubikiye, ntabwo zabuze, ahubwo ni twebwe twabuze kugira ngo tuzakire, hanyuma tubashe no kuzikoresha. Ubutumwa bwiza ntibunkoze isoni, ahubwo ni imbaraga ihesha uwizera wese gukizwa. Reka izo mbaraga zitangirire muri njye, zitangirire mu mibereho yanjye, mu kubaho kwanjye, hanyuma zigaragaze no mu butubana. Ndibuka umukozi w'Imana Yongicu yigeze kugwara, bamutwara kuri Brancard, aho bamucishije muri koridor, abantu bakagenda bakira. N'abaryamye hafi ye gusa, imbaraga z'ubumana zikabafata bagakira. Ntabwo bisaba ibintu byinshi, bisaba gusa kuba waramenye imbaraga z'ubumana, hanyuma ukitegura kuzikoresha, Imana izagufasha. Igihe abungeri bari ku misozi y'igikundiro babajije abungeri ibyago biri imbere yabo n'uko imbere bimeze, barabibabwira ngo bararebana bararira.
hanyuma baravuga ngo dukwiye gusaba imbaraga wa munyambaraga barababwira ngo nimuzihabwa umuzaba mukwiye no kuzikoresha imbaraga Imana irazifite zo kuduha ariko twiteguye kuzikoresha yes kuruta abandi I Burundi mu mashamba mu Rwanda muri za 30 na nta ndege bari bafite bazaga n'ubwato bakamara amezi atatu muri Oseya Suede yakiriye ubutumwa bwiza mu myaka 20 gusa yari imaze kohereza abamisiyoneri ijana nzi abo twabanye nabo abakobwa bavuze ati twebwe kuva twaramenye Yesu igitambo tuzaha Imana tugiye guha Imana ubusugi bwacu ntituzarongogwa tuzabwiriza abanyafrika abenshi bakwiye batarongogwa none twebwe niki Imana yatwimba dufite smartphone dufite internet dufite amafaranga watega indege bigakunda niki twabuze ngo tugere kubagira iki kubayuda kugera kubagira iki nta na kimwe tubuze ahubwo tukwiye umutima wagutse wakwigwa mwabandi dukwiye umutima wagutse wababazwa nibyo mureba bibera mu gace murimo kwavuga ati mwami John Wesley asenga yajyaga abwira Imana ngo urampe ubusuwisi cyangwa unyice mpfe abatuye aho murabizi kwaho yasengeraga habaye utwobo kubera gupfukama umwamikazi w'Ubwongereza kera yigeze kuvuga ngo ntatinya ngo ingabo zikomeye z'Abafaransa ngo atenye amasengesho ya John Wesley kandi koko Suisse nta bombe yahaguye n'isi yarahize bashira banke y'isi bashira amafaranga kubera ko habayeho umunyamasengesho niki bazanyibukiraho niki bazakwibukiraho dukwiye gusaba Imana imbaraga kandi tukazikoresha mu gihe cyacu Imana izabana natwe buri impamvu dusigaye dusambana bigakunda nuko habuze imbaraga z'umutima impamvu tubesha tugakunda nuko habuze imbaraga Impamvu twikunda tukajya twenyene tuza abashonje aho bari no kubera kubura imbaraga. Impamvu tuvuga abandi bikemera no kubura imbaraga. Impamvu twangana tukikirwa ducishanira imanza nuko habuze imbaraga. Umunsi imbaraga zaje, imipaka y'amadini zasenyuka, imipaka n'ibihome byose bizasenyuka, tuzaba umwe bizakunda. Tuzahuza umutima byemere. Urukundo rwa kivandimwe ruzagaruka. Ubu imbaraga ni ziza tuzabasha guhamya tutitaye ku kintu na kimwe kizakunda Imana ibahe umugisha mu izina rya Yesu Kristo Amen Mana ndagushimiye ijambo ryawe ndagushimiye ku bwa bene data ubutumwa bwiza ntibukojeje isoni ahubwo ni imbaraga ziheshuwizera gukizwa ndasenze ngo twubakire izo mbaraga zabasha kuduhindura tugahindura abandi buri wese tubane nawe mugirire ubuntu dushoboze kubaka imbaraga z'ubumana mu izina rya Yesu Kristo Amen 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 Arakoze cyane umuvugabutumwa wacu Imana ikuduhera umugisha mwinshi wakoze kwifatanya natwe birumvikana iwanyu ko bwije ndetse no mu bihugu byinshi hano ariko nyine niyo masaha twihaye abantu niyo baba bamaze kuboneka rero kuri bamwe ajya bagora cyane ariko mu by'ukuri Imana ikugirire neza kandi ikuzuriza bukuye uvuze ibintu byiza cyane aya ndumva rero tudatinze dukunza rimwe na rimwe hari icyo tumenyereye hano hari umuntu wumva hari icyo yabaza umuvugabutumwa tukamuvuga tuzinduje kure nanone hari ufite icyo yamubaza akamubaza kandi cyaba kidahari cyangwa hari cyo ashaka kuvuga kunganira gatoya nacyo ngo turabyemera kugira ngo mukanya gato tuze gufata umwanya wo gusenga no kurangiza
nimba hari uwumva hari cyo yabaza umuvuga butumwa wacu kuri byinshi atugiriyemo inama aduhugura avuga ko bisaba imbaraga no kwitanga kandi Imana yiteguye kuzitanga kandi yaranazitanze ariko nyine ngo abantu yaratubuze ngo ziduhe. Niba hari ufite ikibazo yamubaza kandi cyaba kidahari tugakomeza gahunda zindi kuko ziri. Yeah, hari uwanditse witwa Josiane asaba inkunga y'amasengesho. Gute yanditse gute? Yanditse asaba inkunga y'amasengesho ariko ntiyagiye muri detaile ngo afite ikibazo ariko ntiyavuze icyo ari cyo avuze ko abantu bamusengera. Sawa. Ungu rwose aombaye na apewe araza gusengerwa mu gihe turi butangire gusenga. Utegereje undi waba afite akabazo muri ubwo buryo mwene data tuganiriye ku butumwa bwiza kwa budakoze isoni kandi ko ari imbaraga y'Imana tubiyeho byinshi ubaye wagize uhari icyo utumvise neza ushaka kumva cyane ngo uzagikoreshe nawe aho ngaho uri umwanya ni wawe. Ok, ndumva ntawe birumvikanye. Nanone dukomeje tugushimira nshuti wakoze cyane. Dushimiye n'abantu bandi bifatikanyije natwe kuri uyu murongo uyu mugoroba cyangwa ari nojoro aho muri hose ndetwarondora amazina yanyu ngo tuyamenye ariko turabona muri benshi bamwe dutekereza ko tutazi n'abandi tuzi. Turabashimiye cyane kuba twabanye n'umugisha kuri mwe kandi namwe muri umugisha kuri twebwe mwakoze cyane. Ndumva rero tudatinze twajya mu mwanya wo gusenga kandi mbere y'uko dusenga nanone twakongera tukabibutsa niba hari abatari bahari intumbero n'intego ya materaniro cyangwa ya building communities of hope twababwiye ko ari ugushaka kubera ibihugu byatwakiriye umugisha tubasangiza ijambo ry'Imana kuko byanditswe muri Matayo 28:18 kugeza kuri 20. Iyo duteranye gutya tuba dusengera ibyo bintu ngo Imana idushoboze kitoroshye mu by'ukuri ariko kandi hamwe n'Imana yacu nta kinanira. Twavuze kandi ko dufite ibiterane turabibibutsa mu kwa gatandatu dufite igiterane Denmark ku itariki 3 kugeza kuri 5 mu mujyi wa Holyburg. Abafite umwanya bose tuzahurire Denmark mu mujyi wa Holyburg mu kwezi kwa 7 mu mpera za minsi ya nyuma 2 irangiza ukwezi 30 na 31. Nanone tuzaba dufite igiterane mu Bwongereza mu mujyi wa Primacy. Igiterane kizoba ari igiterane cyo hanze kizabera kuri Central Park nyine aho mu mujyi wa Primacy n'iruhande rw'amazi. Bafite umwanya nababwira iki mutangire mu aplike visa ubungubu Ubwongereza bwavuye muri Union Europeenne. Abari hanze y'Ubwongereza bose bibasaba gusaba visa. Ndumva ari cyo twababwira mukomeze musengere ibyo biterane iyo conference ya Denmark n'iyo open air ya England muri Primacy. Imana ibagirire neza. Twari twasabye Pastor Gedeon gusenga hanyuma
atwandikira ko yari yangiza akabazo technique ariho noneho kiganza wabonetse reka tugusabe nanone gusenga usoza ariko ubanje gusengera ni Josephine Josiane ariko haru wazamuye kiganza gye wabajije we natwa twamubonye eh unezero azamuye kiganza sinzi nimba ari cyarashatse kuvuga okay trebye mbere yuko mwene data senga reka twumve uwo wazamuye kiganza sore ndi twabibonye ya ni umwanya no wawe amen amen yesashimwe nongeye gushima imana cyose uyu mushitsi wacu imana imuhezagire ihezagire kandi ni uwamutumiye yavuze amajambo akomeye cyane rwose nibaza yuko muri ayo majambo nyene yohava nimba kiri ngaho aza kudusengera igituma ndayivuze nuko hari ikintu kimaze igihe kinini cyane n'imyaka myinshi cyane kumbure kigora kitugora abantu bagiye muri ibi bihugu by'i Burayi cyangwa n'ahandi ni ikintu yavuze ko cyane cyitwa sacrifice kwitanga kugira ngo haboneke resulta agomba ubwitange kandi noneho hari n'uwaduciye inzira iyo adapfa kumusaraba ntitwakuronka akugakiza bivuga ngo kuri twebwe hari uburyo dushobora kwitanga mu buryo cyangwa ubundi kugira ngo ubutumwa buje imbere kugira ngo nabo twajemwo bashobore kubona by'ukuri yuko hari icyo twatanze kugira ngo hagire ikindi kiboneka rero mu masengesho aza gusengwa ndumva by'ukuri yo dusengera kugira ngo nkemu w'Imana yavuze neza cyane aravuga ati ubutumwa bugira ikimazi iyo hari nkemu w'Imana niwe akora rero reka tuhafite umusaba adusengere muri iyo sens kugira ngo by'ukuri dukogwe ko niyo mpemu ya ukisakrifiya pour l'évangile yesu arahezagire amen murakoze cyane ngira ngo yanasenze utari wabimusaba sinzi niba wifuza ko yongera gusenga specifiquement icyo kintu cyonyine gusa kugira ngo ubwo basha bwa mpemu yarabikore ku bantu kugira ngo haboneke iyo sacrifice do habe gutandukanya agakiza ka abondance n'agakiza ka sacrifice kuko eshi barakunze kwitwa cyangwa kwitwa gukizwa kuko nta kibakurikirana yavuze na ishengero ryo muri Iraq yuko rikura cyane kwera iki kubera ko umuntu agenda aravuga ubutumwa kundi ku wundi baranatinya bose n'ingorane ariko uno munsi twebwe gukizwa urakizwa kwitwa agukurikirana kimwe gukizwa hariho hari ububasha bwa sacrifice ni icyo nico nibaza yuko by'ukuri ikaba iyo sije yonyine sinzi ko muri komo nabyumvikanye yego turabyumva asante simbizi niba tukiri kumwe nawe ngo icyifuzo cyawe nacyo turacyari kumwe nabyumvishe reka tubanze dusabe pasiteri Gedeon adusengere shima Imana kubateranye bose ku ijambo ryacu twumvise n'indirimbo zabaye sengera ni Josiane gasengera rwose n'izi gahunda dufite z'ibiterane biri muri aya mezi abiri tugiye kwinjiramo karibu na nyuma yago turabona gusura kuhamagara
mubwiriza butumwa wacu nawe ubw'icyifuzo cy'ababivuze karibu sana pastor arakoze umuyobozi wa gahunda reka mbanze nsaba imbabazi nagize akabazo ka tekiniki nagiye gusenga n'ibyumuzi ukoraho sinamenya aho nkoze haza amakanyugunyugu mu mwanya wo kuza kubikuramo biza gutwara umwanya nibwo mwararikaga mwene data John Kinyoni wasenze Imana imumugisha nawe ariko nabumvaga rwose nari impari reka dushimire nanone n'umushitsi wacu twagize umunsi wa none Pastor Desire Imana imumugisha rwose yatubwiye ijambo ryiza ariko kandi rikomeye ari nabyo zananiranye abantu bari mu guhera hafi kugira ngo tuzagire Yudeya ni Samariya bikaba ibibazo rero naho abantu bari ugasanga naho ntibikorwa nk'uko bikwiriye ariko ni umutwaro nibo dufite n'iyo mpamvu n'iki gikorwa nacyo cabayeho kugira ngo duhuze imbaraga twubake ubumwe budufasha reka dusenge kubashimira no kwiyegukiza kuba ntabonetse mu isengesho rya mbere Uwiteka Mwami Imana turaguhimbaza kubw'ineza n'urukundo byawe tugushimiye ku mirimo myiza wakoreye muri Kristo Yesu twarose insinzi nyuma yo kuzuka kugira ngo duhabwe imbaraga zo kubasha gukora ushimirwe kubwo ijambo ryawe twumvise ushimwe kubwo uyu mwanya twagize ijambo ryawe igira ikibanza gikomeye mu buzima bwacu riduhindure kugira ngo duhabwe imbaraga zo kubasha guhindura abandi kuko intego yacu iri waravuze ngo nimugende mu isi yose muhindura abantu kwa bigishwa banje ariko abashoboye kugira abo bahindura nabashe guhinduka tugushimiye kubwira ijambo ryaje ari ryacu imbaraga z'umwuka wera zibashisha abantu nizibashe gukora mu buzima bwacu no mu bugingo bwacu mu mibiri yacu kugira ngo natwe tubashe kugira abo duhagurutsa muri iki gihe umugisha aba bose baba yahantu nimuvuga butumwa bacu wa none batuganiriye mwongerere imbaraga n'amavuta byo gukora muri iki gihe n'ikindi kiri imbere turakwereka mushiki wacu urwaye Josiane wemere kumuhindura kwa muzima muri ano masaha ahari ukuboko kwiza ni kumugereho indwara yararwaye nisenyuke mu izina rya Yesu w'i Nazareti amaraso ya Kristo niyivange n'amaraso ye kugira ngo abashe guhumanuka ahinduke kuba muzima hari uburibwe n'ibibazo byo gutaka no kubona indwara ahinduka amashimwe no kwamamaza izina ryawe Kristo dusenge n'abandi barwaye bose abo twari dufite muri programme gusengera mwene data gadi uri hariya muri Canada nabandi bose bifuza inkunga y'amasengesho bumva barwaye aho tutagera urahagera tuwageze ijwi twicaye mu mazu yacu kabasha gukora muri ayo mazu n'ibitanda baryamyemo mu izina rya Kristo Yesu umukiza ubahindure kuba bazima icubahiro n'ikuzo bikugarukire none n'iteka ryose kuko ni wowe bikwiriye urakoze tugukomeye amashi Mucunguzi wacu kora natwe Emmanuel Imana yaje kubana natwe ibihe byose. Amen. Amen. Reka kubwo busabe bwa mushiki wacu niba umushitsi wacu akitwumva yongere agaruke adusabire specialement kuri icyo kintu nyine cyo kwitanga cyangwa cya sacrifice umwanya ni uwawe mushumba Desire Data mu izina rya Yesu Kristo ndagushimiye kubw'urukundo rwawe ndagushimiye kubw'imbaraga zawe
Ijambo ryawe riravuga muri Yohana 3:16 ngo kuko wakunze abari mu isi cyane byatumye itanga umwana wawe ikinege kugira ngo umwizera wese atarimbuka ahubwo ubugingo buhoraho. Yohana 1:3:16 akavuga ngo iki nico kigaragaza urukundo, nuko Yesu yitanze ku bwacu, natwe ikidukwiriye ni ukwitanga ku bwa bene Data. Ndasenze ngo uduhe imitima yagutse kwigwamo abandi. Nibutse Mariya igihe yamenya ko atwite Mesiya, yaravuze ngo Imana igiriye neza Isirayeli ngo nk'uko yasezeranye n'umugaragu wa Aburahamu. Mwami, biratangaje kuba umukene nka Mariya yari afite umutima wagutse kwigwa mu Isirayeli yose. Ndasenze ngo uduhe imitima yagutse kwigwamo abandi, uduhe imitima yagutse ya kwitangira abandi, uduhe imitima yo kubwiriza ubutumwa bwiza. Ndabizi ko nta na kimwe bisaba kuba gusa umuntu afite imbaraga z'ubumana kugira ngo atware inkuru nziza. Dufashe muri byose mwami, uhere kuri twe turi hano n'abandi bose. Waravuze ngo wakije umuriro utazongera kuzima, bifate n'abandi mwami batari hano. Igihe Mose wamubwira ko uri bumuha abantu bamufasha umurimo, yazanye abagabo 70 ku ihema, ariko ngo asenze ngo n'abasigaye mu ihema mu mahema nabo yabo ngo bavuga mu ndimi. Uwo baje kurega aravuze ati icampa bisire bose bakaba bahanuza. Icampa bo wahaye amahirwe yo gutura muri Amerika n'Uburayi n'abaye muri Afurika bose bakagira uwo mutima wo kubwiriza abandi no kubazana kuri Yesu. Ubuntu bwawe bane natwe, duhe imbaraga zingana n'igihe dukoreramo, udushoboze kwitangira abandi. Ubuntu bwawe bane natwe, mu izina rya Yesu Kristo. Amen. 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 Sante sana. Twongeye kugushimira shuti, urakoze ko turaguhana niba serivisi ari extra still, uba waje ukayemera Imana iguha umugisha cyane. Turabashimiye bavandimwe mwese mwabaye aha, kandi ibyo twabararikiye tuzabane muri bwa bwitange tumaze gusenga. Amen. Tuzabane muri biriya biterane, twifuza kuzababona haba mu Bwongereza, haba Denmark ndetse no mu Bwongereza. Ubutaha nanone kuwa gatanu wa nyuma w'ukwezi utaha tuzongere tubane, mwakoze nakagaruka tuzongere tubane uwo munsi. Imana ibagirire neza.